Gihe basigaye bikuzakuza. Ntuze kubona ari nkushuje. Reka reka, ujye umenya aho ugarukira. Umenye n'akazi kawe. Urakoze cyane, sawa, kambe nigendeye. Mbega ngo ndaseba! Ubu se iri banga nzaribika? Ntabwo naritungura, ntabwo nabivuga. Buhoraho rwose, kandi ubwo bugingo ni ye. Itangazo, itangazo! Abaturage bo mu isoko, maze saa 8 hari inama. Wanshubuje se? Bite? Makuru yawe? Ntari. Umeze nkaho uri mushya muri karitsiye. Nanjye ntabwo ndi mushyashya muri karitsiye. Hamaze igihe kingana gite? Nk'umwaka. Iwanyu neza? Hariya hepfo yo kwa mama Korodine. Yego. Yego. Sha, ni byiza. Mbese wowe wagira akazi kakuzanye? Ese hari ibirenze? Kugira ngo mbanze nkuvugishe, ariko nta n'ibikaze. Nta bikaze birimo. Amakuru se? Meza tesi, ashima. Ahimbazwe. Muri iyi minsi se wari uri kubaye ko nari narakubuze? Cyane, nari naragiye za Masizi kuvuga y'ubutumwa iriya za Kigali. Ariko namwe muragenda ku buryo umuntu abashaka neza akababura ngo mwagiye mu butumwa bwiza. Tugomba gukorera umurimo ahantu hose, kuko Yesu aje ntago yazaga ahantu hamwe gusa, byabaga ngombwa ko agenda mu misozi. None ubwo duhuje dute? Ah, ndumva muri iyi minsi naba mpari. N'uyu munsi se waba hari nk'ikigoroba? Ndaba mpari. Ubwo ndaza kuza kukureba, nta kibazo. Sawa misi, urabukoze. Sawa, nta kibazo. Yesu akomeze kubana namwe. Muri iki gihe basigaye bikuzakuza. Ntuze kubona ari nkushuje. Reka reka, ujye umenya aho ugarukira. Umenye n'akazi kawe. Urakoze cyane, sawa, kambe nigendeye. Nta kibazo. Mbega ngo ndaseba! Ubu se iri banga nzaribika? Ntabwo naritungura, ntabwo nabivuga. Umukobwa yifate ahe nomero Silivani, njyewe azinyime, ndaciriritse ngo menye urwego ndimo. Mbega umukobwa! Imana ifashe hatagira abantu baba babyumvishe, kuko naba ndenganye. Njyewe umukobwa yifate anyage ngo ndaciriritse, nta n'isoni, ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. Noneho Mana yanjye, ndaguwe! Ntabwo bibaho. Ubu aka kanya urasaze. Ejo mu kanya duhuye ari muzima, none ubu aka kanya arasaze. Yego ko basaze! Noneho ndabona abantu bose bahindutse abasazi. Yego sha, urashonje se? Nawe uvuye nyakuvira imbere. Wese uri kubona mvuye hehe? Hano noneho usigaye usa neza, nanjye mu nzu nta faranga nyigiramo, siyabona ujya kugura agapantaro. Agapantaro? Wese kuki utakuramo ngo ugende wigurire agapantaro? Ni ukuvuga ko wowe udakeneye kwambara? Oya, mba ngira ngo use neza, ba Eric bakubone, nyakubona ishyano. Ba Eric bambone, ariko utu ni udushoro twa Eric. Mana banayeho, we nta mugabo ukuri wose, uri umugabo. Urakagaburirwa amabyi. Hanyuma se wangegera we, hari amafaranga uba wajyanye si uguramo iyo myenda? Ayahe? Eh? Ayahe? Amafaranga twagurishije iriya myumbati iyo bibaga ejo bundi, hari n'ifaranga na rimwe risigayemo hano? Icupa ryawe ryagukundiye. Iki? Icupa ryawe. Ryande? Kariya gacuma uhorana ku mutwe buri munsi, buri munsi, katajya kanava no ku musego. Ayo mafaranga nayabona, nayakura hehe? Uko warasaze, inote y'1000 nanywereye niyo mafaranga uri kuvuga? Arasaze. Eh? N'ubundi naje iwanyu numva bavuga ngo Wowe muzima uragaragara. Ndagaragara nyine, si ubibona se ko ngaragara nyine? Urakabona ishyano. Umva, uziyahura. Yego. Nuko- Urabitegereje? Cyane rwose. Urategereje ko nziyahura? Uziyahura pe, nibyakurenguza uzomongana ugende. Ntabwo bizandenga, ahubwo wowe wamaze gusera, uri ku gasozi urirwa Njyewe narasa- wirukanga mu dusore ngo tumeze neza, ngo twateruye ibyuma. Bateruye riteri. Ubwo se nihe utasaze ari wowe? Bafite ituza. Njye ndi mu rugo ndatuje. Barakaraba. Reka nkubwire, mwiriya nama uze kuyigaragaramo, bitabaye ibyo wibuke neza ko ubuyobozi bwacu, uri kunyumva, ubuyobozi bwacu bwunga abantu hakiri kare, nta muntu wari wagira icyo akora. Bitabaye ibyo, ejo ndi kuva wowe wanyubahuka ukamfata mu myenda, ushobora kuzambona. Harya ninayijyamo baranyica. Baranyica. Ngewe mbure kwikarabira ngo nisige make-up nigire kwisurira Eric ngo iyi nama si inama irambye iki? Hari inama irambye iki? Uragahabwa ubwa jarama, urabuzi? Muraho neza. Ashimwe. Ese nahimbaza. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Byagendaga? Biragenda. Aha nahe? Ubu ngubu narengeye muri salo, dore umusatsi warashaje, narengeye kujya muri salo. None se ko narije ngo dusenge? Mana yanjye, hoya, ngiye rwose gukoresha umusatsi kuko muri iyi minsi ngenda kujya gusura chéri wanjye, ntabwo mpari. Umva wa muntu Wihangane. w'Imana we, buretse kugenda. Oya rwose, Njyewe ihangane narije pe. ngo dusenge bitewe n'uko muri iyi minsi tubeshejweho Oya, n'amasengesho. ngiye muri salo, ngiye Kandi kujya. wa mukobwa we, mbona ufite ibibazo birenze. Oya, ngiye kujya muri salo kuko Wakubashye nenda kujya Imana gusura chéri yatumye wanjye. Ihangane rwose mama, ihangane, ntabwo byakunda. Wakubashye Imana itumye nza aha hantu. Oya, ariko ubutaha nzakubwira. Ariko reka Ihangane. kugendera mu by'isi cyane, kuko iby'isi ni igihe gito bikarangira. Oya, ihangane rwose mama, ndabizi nanjye ko. N'ejo wajya muri salo. Oya reka, mfite Kandi gahunda yo ndagira kujya ngo- gusura chéri Oya, wanjye. n'ejo wajya muri salo. Byanyereza. Oya, Oya. ihangane mami wanjye Gusenga rwose. nibyo bya mbere. Humura, Imana Sigaho. izabikora, humura. Oya, gusenga nibyo bya mbere. Ahubwo numvaga Mwuka Wera mpata kuza kukubwira ngo uve mu byo Oya, urimo, uve mu- ihangane Oya, rwose, ntabwo oya. byakunda, ihangane. Kandi dore ni uko nguko abantu bo muri iyi minsi bameze. Ihangane. Oya. Ihangane rwose, ni Gukora igihe umusatsi. ndakura njyewe rwose, dore uri kunkereza. Ariko buretse wumve. Oya, nakerewe. Erega n'iyo myambarire yawe ntabwo ikwiranye. Ariko abamama b'ubu namwe rwose, sinzi ibyo mama. Nyamara nari kuguhuguraho. Ihangane. Dore gendere, dore abakobwa b'iki gihe ni uko mwabaye, ntabwo muhanurwa. Wa muzigo nateye ejo bundi wambanye ingaro. Ubu barandega kwa mudugudu. Baragufashe? Baramfashe, ubu ngubu ndi hafi gufungwa ahubwo. Ahubwo reka nkubwire sitori. Ka gasaza ngo ni ka Sipiriyani. Rya gare twari twaratwaye kahise kagura irindi. Se turabikora gutira? Kaguze irindi naryo, ubu ni ugushaka ukuntu twaryitaho. Ese waba uzi ahantu gaherereye mbaye? Ah. Niragazeyo. Amakuru se umuntu yayoberwa? Turaryitaho. Ndakwiguriye abavuna muheto zu ntibara ari itsinda aho ko ari rishyara. Yemwe basha, harusoni muradutunga intoki. Ntabwo ari wowe muze, ntabwo ari wowe twari dutunze intoki. Umva yewe mwana, ntabwo ngana nawe, ntukantunge intoki, nta soni. Hano bigiye kuki mutajya mwubaha? Icyo nicyo kinyabupfura iwanyu babigishije ashahu. Papa Korodi, urarinda wita kuri bari abana, biriya si ibisambo muri karitsiye. Ejo bunini bari bibye ingurube kwa wa muturanyi wacu, buriya bamaze kunywa n'itabi cyagute. Ngaho da, abavuna muheto banywa itabi, buriya wasanga ari bya bitabi by'ibimogi. Akavuna umuheto uragashahu, urakicwa n'amacinya. Ha, bakuri biriya byomanzi, buriya bisutamye hariya bitari no kujya gukorera ababyeyi, basanga iwabo babuze n'amazi, bitumye amavi hariya intare. Va kuri biriya bimara tugende.